Inkuru Umwana ntazumvishe. Abafashe igifiriti kingana nk'uku nguku, aba arakiriye. Kigoryi, nagukubita ubwo bwanwa wabupfuza iki? Ariko abakire baryaga neza yemwe. Umva rero, reka mbabwize ukuri, ngiye kubanyinyira. Umva, ndakurya rwose. Ahora ni iki ko ubona babyibuha? Ngo twiriwe nye. Uri kuki? Uri kuki? Mbikuyemo ndurwaye kare, mbikuyemo. Ibiki? Iri funguro se ko ndari buhumanuye nose wari wakukira iryinyo? Ndimo guhumura, ndimo guhumura. Kigoryi, nagukubita ubwo bwanwa wabupfuza iki? Ntabwo warya wenyine, G Brown. Umugabo agiye gupfa ahantu. Urimo kumumurira, byanyishe. Nagukura. Agatunguru kawe. Ufite amenyo angahe Agatunguru. mu kanwa kawe? Ufite amenyo angahe? Amenyo se? Si 32? Oya, Nagukura aranarenga. amenyo yose nkagusukira Oya. rimwe ryo gusifura. Ari 32 wawe. Cha G Brown wampayeho rwose. Mize kangahe? Nyine mize kangahe? G Brown wampaye. Ikigoryi cyangwa ni uko wavutse? Si G Brown ko turi inshuti. Ndaguha igitunguru Ko turi kuko inshuti. wandemba. Ntabwo, nta kibazo nabwo. Ko G Brown wampaye igitunguru ko Urenga imisozi uza uri ngaka basi. Ndaruca. Washunyeho. Ndaruca. Sibyo kiranga. Ndaruca. Shyira ako ngako. Uruvandimwe ko ari seriyera, G Brown wakizeho kamwe. Korona yarariye. Bazima aka gatoya. Aka gatoya nicyo ni iki? G Brown wakizeho kamwe. Korona yarariye. Bazima aka gatoya. Aka gatoya nicyo ni iki gitunguru? None se Ibintu bijye mu none nicyo cya kigeragezo wambwiye? Oya, ntabwo ari ikigeragezo. Nicyo wanditse nkirira ibyaha. Hasi wambaye ako gatoya. Iki gicucura. Gira aka gitunguru. Wari igiti mpereza igitunguru cyawe warukoryo. Ese G Brown ubwo busambo bukora wampaye. Umva rero kamubwire. Byagutwara kamwe. Reka nkubwire. Kamwe. Hano si iwanjye. Wawe ndabyumva. Urwo rutoki naruvuna. Pe urabyemera, ariko imaka mu mana. Se G Brown wawe. G Brown. Nkombesha mana. Yampaye. Oya, uramutse. Urugo rwanjye se rwaba Ntuze G Brown. Nkubwira. Watumye tukaribya vuba ataraza. G. Yeee, fata pisi nyine. Se uri kurya akira nyese hose. Yarimye mana. None se Ako gatebe se uragakurura nawe nagakuye byanze. G Brown uri hano. Meze neza muri iyi minsi. Ngo ku ifunguro rye. None se ninde uguhaye ako gatebe? Kubanje kugusuhuza. Abo nzapfuza. Urumva ari ibintu bya None nibagiye kwicarana inkoni. Ngo se yakubita icyaha. Kuki iyo umuntu adafite isahane mutamusura? Ubu uri kuvuga. Yagira buriya abanyenzara no guhumurirwa. Nawe ko yafite amazuru. Ako njye Uje mfite kunuka ikibazo. se? Uje kunuka? Itonde. Itonde. Ureke mbabazi. Ibi birayi bitatu nibyo uri kuvugira ayo magambo. Ariko biranadukwiriye. Biradukwiriye. Nawe yagusubiza. Ni wowe ari kwita umunyenzara. Wambabariye iryinyo ryawe ukariha agaciro. Umva njye nkubwize. Njye buriya reka nkubwize ukuri. Wenda duherukana kera twigana. Ariko buriya njye nsigaye nikora. Njye ntabwo. Ajya apfa kwandavura. Njye nubwo wambwira ngo wenda fata ikirayi wenda kimwe nka gutya, urabona ukuntu kingana, buretse nka gutya, buretse urabona ukuntu kireba iki kirayi, njye ntabwo nacyandurira amazi. Buretse iki kirayi njye ntabwo ase urakora mukoramo ibiki njyewe? Wambabariye gutuma nkomanga ariko. Iki kirayi, iki ngiki, wenda ukambwira nk'urugero ukambwira ati: "Zuba, fata iki kirayi," wenda nka gutya, ukambwira ati: "Fata ikirayi kimwe gutya," sibyo? Ukambwira ati: "Kirye nka gutya." Ukimira uraza kukiruka. Wenda nkakimira, sibyo? Nkubwire wa mugabo, waretse kukumira icyo kirayi, waretse. Nkakimara, sibyo? Waraye izina ry'Imana, ndagacika amaguru n'amaboko n'inda bayireba aho bayita. Njye ntabwo nakirya, ntabwo nakirya, kuko ntibiryoshye, ntibigize bite, ubwo sinakirira iki? Ntabwo wakirya kuko hano wikoreye ikimoteri, indobo urahazi, kuko ntabwo wakiriye, wajugunye mu kimoteri. Oya, buriya rwa rugendo. Ariko icyo kimoteri turajya gushaka ikirayi Uranyibukije cyane. we wa mwana we hirya, uramwibuka? Uzi ko mutaba mu gihugu. Wa munyenzara mwene wa Wa mwana w'irya. Kwanduza kwa Nawe Kamari. uramuzi se? Ndamuzi. Kakana Mumbwirire. gatoya. Mumbwirire. Uzi ibintu byamubayeho? Mumbwirire. Yabaye iki? Wibinyibutsa amana, ubu noneho agahinda gatangiye no kunyica. Urabizi ko nyine urumva ababyeyi bakunda kwicarana n'abana babo mu gikoni. Ubwo ejo hashize twaramushyinguye, mwana yagize gutya, batetse ifiriti. Urabizi ko nyine abana bakiga kurya bamiriraho. Ubwo batetse ifiriti, agira gutya abamusize mu gikoni, umwana aba agiye aho yari yariye Cyaramunize. amafiriti. Inkuru Umwana ntazumvishe. abafashe igifiriti kingana nk'uku nguku, aba arakiriye. Wambabariye. Maze ikintu cyari kibabaje, ikintu cyari kibabaje, umwana yayimiriye aho burundu, irangije iramuniga. Mama we yaraje asanga umwana do yagaramye gutya, umwana yapfuye. Biramubaza se umwana wanjye abaye iki? Kumbi nirafashe, buretse ngo nkwereke, yari yafashe ifiriti. Abantu twese twararize, none ntabwo uzi turi gushyingura abantu, twararize none kariya kana Amize kari bingahe? keza. Ureba uyu mugabo ni uw'imitwe, amize bibiri byose hasigaye. Ariko imitwe wanjye Oya, niyi uri umunyamitwe wowe. Urandebera we. Uriya mwana we, we. None se wabaye wa mwana se? Wabaye wa mwana? Itonde. Mbese Uzi ko ukimize nka Wakwitonde, hano ni kwande? Ni iwawe, ariko kuda story nabyumvise. Gabanya amagambo. Naje nabi nagenze. Urabona umutsi hano, gabanya amagambo. Mujye mureka. Reka mwihore ibi bintu. Ahubwo ku kimwe mutaje gushyingura Buretse. umuze Buretse. Umbwiye inkuru, ceceka. Icya mbere cy'ikibazo. Ariko buriya ifiriti iranigana. Iyo nkuru nayigutumye. Iranigana, iranigana. Bayitonze. Harya utuye si umuturanyi? Oya, utuye he? Si umuturanyi wawe? Utuye he? Wihita unyibagirwa muri make. Rwose. Si utuye inyuma ya hano Kagitumba? Hariya nyine. Imisozi ingahe uje ku birayi cyane? Ese nishwe umugambo ngo yarahiye ni mushiki wanjye. Ahubwo reka nkwereke. Reka umuhubwo, reka Ntabwo nkubwire. uzi icyari kibabaje. Reka nkubwire akantu. Uriye bingahe? Nibide. Nyine uriye bingahe? Nibide nirebera. Ibiki nyine? Icya mbere, ngukuye iryinyo ntiryangana n'ikirayi cyanjye uriye. Nuko irya kabiri ntiryangana n'ikirayi cya kabiri uriye. Siko usuzugura mwa. Wakurikira mugabo. Why are you running? Why are you running? Nuko urakoze cyane nanjye aka kankinovore byari biryoshye utese sha. Sha, uriya muhungu n'aka gatunguru n'utu dusosi twose ndadukomba. Ntabwo uriya mugabo azajya agaruka, bashwane bashwane. Ntandorera yambwa irangi. Kamuyobe hakiri kare, ndamuzi asanze nakariye kamuyobe. Ubwo kwiga uzakuza imigeri. Yambwa nayo yurwa rucucu rugiye Ngo ndebera, ariko si i Kigali noneho n'inda dufite, aba bantu bazatuma tubaho.